Inshuti bakunzi ba Imi Pro Media, abakunzi ba Kiliziya Gatulika ari nayo operating system dukoreramo. Umwana wanjye aririmba neza muri Pueri Cantores. Ko nanjye nagiye gutangazwa nuko ejo bundi bagiye mu misa, mbona yaririmbye pe, yarambaraye rwose, wagira ngo ari kuzamuka n'urugendo. Ari kubonekerwa. Araririmba rwose, arakurikira. Mariya mubyeyi mutagatifu, Yezu wacu wawe dusabire. Comment ne pas te louer, comment ne pas te louer, comment ne pas te louer, Seigneur Jésus, comment? Hari umuntu mperutse kuba ndi kuganiriza, turi kuvuga ku iyi videwo, nkajya amubwira ko Imana iri kuntungura. Hari igihe Imana igukora surprise, nkagera mu Gitovu, ngatangiza abana ntazi ko bizagera aha. None birangiye Alex yanyicaje imbere ya kamera. Umuntu arebye neza wasanga yari nayo kamera nicaye imbere. Hari ukuntu bavuga ngo umunyamuzima arira ku munyagasani. Ni uko nguko, nuko byagiye. Wari ku munyagasani, ubwo nyine na Alex. Ubwo Alex niwe. Umunyamuzimu ni wowe. Nibyo rwose.